project bagikuye murakoze wenda twigeze kubivugaho twigeze kubivugaho Monster American yavuze ngo hi I like Riderman ashireho mamba takandi courage ajya komeza kore music ye urakoze cyane wibura mwita espoir yavuze ngo hi I like utubwire abo bahanzi ngo turabakunda cyane tubarize cyusa ngo ese ni ryari yumvise ko afite impano yo kuririmba murakoze mbere warabyinaga ariko impano yo kuririmba yaje gute ni ibintu bibiri bigendana urabyina akenshi burya ubyina uri kumva indirimbo nabyinaga rero ndi no kwiririmbira uko ngenda ndirimba hari abagendaga banci intege barabizi cyane bo mu nganzo atari ko cyusa rwose uri muraririmba ibiki ariko nkambwiye atari ko mwanditse nkikomereza nkaririmba uko rero umunsi ku munsi ugenda ubikora birangira bibaye byiza ndumva umugeni wa mbere nasohoye no muri 2007 bakwishyuye banyishyuye na karindwi umuntu ari mu kazi aba yasaba narangiye urakoze cyane ni manime yavuze ngo mbariza Riderman ni irihe banga yakoresheje kugira ngo agere aho ageze ubu ese wenda nkawe umaze kugera kure niki wabwira abantu bafite impano ariko badafite ubushobozi bakora iki kugira ngo nabo bamenyekanishe impano zabo bafite sawa turabakunda cyane wamusubiza icyungu uyu Riderman anirihe bango yakoresheje kugira ngo ugere aho ugeze ubu ese ku bana bafite impano bashaka kumenyekana bakoresha ubuhe buryo kugira ngo nabo bagere kure bagaragaze impano zabo bongira ngo tugeze kubivugaho mu kanya ibanga rya mbere no gukora cyane gushyira imana imbere no kwirinda ibintu byose byakujyana mu bintu bidasobanutse bikujyana kuri inzozi zawe hanyuma ku kijyanye no kuvuga ngo ku muntu udafite ubushobozi kuri uyu mwanya hari hari uburyo bwinshi cyane bwo kugaragaza impano zawe so icya mbere no gukora cyane ukaba ufite ibihangano bifatika ugashyiramo imbaraga mu byo ukora hari ama competition menshi cyane agenda azamura abahanzi nk'ubu ngubu ngira ngo hari competition nk'eshatu ziri kuba ubu ngubu ku muntu ufite ubushake yagenda akajya muri izo competition akigaragaza niyo atatsinda muri ayo marushanwa abantu babona imba impano za umuhari wese akubonye no gukoresha izo platforms ugaragaza impano yawe ku buryo umuhari wese akubonye akabona impano ufite ashobora kumenya aho yagukura cyangwa se gushaka uburyo agufasha ariko iyo abanje kubona ibyo ushoboye no kudacika intege mu by'ukuri ugakora cyane nyine nta kintu wakwishoboza Jiza cyane King D Avid yavuze ngo thanks bro wakoze kutuzanira Riderman umumbarize imyaka amaze atunze dreads nari mfite dreads kuva mbere ariko nakoze ubukwe mu 2015 mbanza kuzikuraho muri icyo gihe cy'ubukwe so nongeye kuzishyiraho muri 2016 Great urakoze cyane umbarize niba hari indirimbo afite yaba yarandikiwe indirimbo zawe nta nimwe zose baziyandikira brain ya Eva Ben Madiba yavuze ngo hello guys lucky mbariza igisumizo uti se ako dukunze kubona we na Safi Madiba bakunze kugaragara bakoresha ijambo n'ukuri ku myambaro n'ahandi ese hari icyo baba badutegurira nka lebo cyangwa hari izindi mpamvu bon Safi Madiba rero buriya ni inshuti ni umuvandimwe hanyuma mu kwa kunima muri kumwe hari ukuntu mugeraho mukamufite nk'agatarime mukoresha hagati yanyu so twatangiye tugakoresha nka gutyo ariko biza kurangira tugakunze ku buryo umuntu agira akakambara nko ku ngofero cyangwa se ku mupira ngira ngo Safi warateganya no kuba yakora lebo yitwa n'ukuri music ngira ngo yenda azabisobanura ku giti cye mu minsi iri imbere muzagenda mubibona yenda niba uzabisobanura ariko byatangiye ari agatarime dukoresha hagati yacu nk'abavandimwe nk'abantu babana
Okay. No butumwa bwinshi butandukanye bagiye baduha ariko nanone aho icyo bahurijeho nuko indirimbo ari nziza. Ngendagaruka kuri cyakibazo wenda twatwa mbere twa twavuze ko turi buze kugarukaho. Wenda muraza kumbira uko mwese mubitekerezaho. Uyu munsi tugomba gukora iki kugira ngo umuziki wacu utere imbere n'iki dukeneye mu muziki wacu by'umwihariko. Kamera kuri cyose. Icya mbere nge mvuga nicyo Riderman yigeza kumuzaho n'aba bahanzi bo hanze kugira ngo bagere kure nuko bagize amaboko nta wigira izi company zikomeye zizere umuhanzi ko ashobora kubabyarira inyungu zizere ko byanshimisha cyane nk'ifoto ya Riderman ihagaze ukajya ubona ama company yose arimo aratwanira abahanzi kugira ngo kuko nintera imbere mu mufuka nzatera imbere ni nabwo nzakora video nziza ubu nimba nakoresheje Medi natangira ntekereze wenda Sasha Vibe ubutahana ntekereze uburyo nakwagura niba twizera bakumva ko dushobora kugira na ubufatanye tuzatera imbere tumere nk'abandi tumere nka nta wigira burya reka nkubwize kuri Lucky buriya iyo udafite amaboko ntacyo ufite urakoze cyane Rider dukeneye iki muri hip hop nyarwanda mu muziki nyarwanda muri gakondo yacu y'umuziki wacu dukeneye iki muri rusanya mu muziki wacu ngira ngo twe nk'abahanzi twagiye tugaragaza yuko mu bushobozi ubukeya cyangwa se ububonetse tugenda tugerageza gukora mu buryo bwose bushoboka so ikintu gikomeye none ahangaha ni ukubona abatera nkunga b'ibikorwa byacu iyo ukurikiranye amateka y'ibihugu byagiye bitera imbere mu muziki ntabwo ari abahanzi bagerageje kuzamura umuziki ahubwo hari izindi nzego yaba ari iza leta cyangwa se z'abikorera ku giti cyabo bagiye bashora amafaranga muri ibyo bintu bikarushaho kugira imbaraga bikagera kure so nicyo kintu gikenewe kugeza uyu mwanya kuba usanga abahanzi bose nk'ubu ngubucyusa usanga ajya gukora ibintu yikoze mu mufuka najya gukora ibintu nkaba nikoze mu mufuka n'undi wese gutyo rero iyo ukora uri nk'umuhanzi umwe cyangwa se wikora mu mufuka abahanzi hafi ya bose b'abanyarwanda niko biba bimeze ntabwo wazagera ku rwego ruhambaye cyane urakomeza ukagaragaza impano yawe ariko ntabwo birenga umupaka ngo bigere kure cyane cyane yuko iyo bigeze hanze y'u Rwanda ni hahandi none usanga ari ibintu kuvuga kw'impano gusa ntabwo yabihagije abatangira gukora amafaranga so birakenewe rero yuko haza inzego runaka zigashyira amafaranga mu muziki nyarwanda cyane cyane yuko bamaze kubona yuko ibyo byose mu muziki bushobora guteza imbere umuntu ndetse n'igihugu muri rusange niba Diamond aza mu Rwanda agahambwa ibihumbi wenda 30 cyangwa 50 by'amadolari ni amafaranga menshi nuko ngo umuhanzi nyarwanda nawe yahawe umwanya munini wo kugaragaza impano ze muri ayo mateleviziyo mpuzamahanga yajya ajya hanze akazana ayo mafaranga n'ubu ngubu birakorwa abahanzi bajya hanze bagakora amafaranga ariko ntabwo bakorera ari kuri urwo rwego kubera yuko batari bagaragara mu rwego runini nk'uko n'abandi bibagendekera hanyuma ku nzego zidushinzwe nka Mnisteri y'Umuco aho kugira ngo bajye bafata umwanya bagiye ku maradiyo ngo kanaka ngo yaririmbye ibi kanaka yagize ibi ntibamere nka RDB irabyuka mu gitondo ikajya gukorana na Alibaba bati nta buryo mwafata ikawa mukaba mwayicuruza hano ibyo bintu bigacururiza igihugu nabo bashobora kugenda bakavugana nayo mateleviziyo bakavuga bati ariko byasaba iki kugira ngo umuziki wacu ujyunyura hano cyane cyane yuko bimaze kugaragara karite imaze kuzamuka y'amashusho uburyo kuyatambutsa byo ni ibintu byoroshye ikigoye rero ni rya shoramari aho kugira rero ngo bajye birirwa bicaye ku maradiyo bavuga ngo kanaka y'indirimbo bayice indirimbo bagira iki no nibahaguruke bave muri office bagende bakora n'amateleviziyo mpuzamahanga bazamura agaciro k'umuhanzi nyarwanda umuhanzi nyarwanda azibwiriza n'ibyo bintu abireka ahubwo akora ibyo amahanga akeneye kugira ngo ducuruze bininjiriza igihugu amafaranga menshi so ikigoye cyane nicyo ngicyo ni shoramari ikindi nanone no guhinduka kw'imyumvire y'abari y'abanyarwanda muri rusange n'ibitangazamakuru iyo ugeze muri Congo nk'uko yahoze abivuga usanga 95% y'umuziki bakina ni uwabo
ugeze Bugande nuko nguko ugeze muri Tanzania nuko nguko mu Rwanda uracyasanga indirimbo zizabiciye ari zo muri Tanzania Bugande baranatuvangira byose twe twaducanga nibyo koko hari urugendo hari intera byagezeho hari uburyo byateye imbere ariko byanazamuka kurushaho n'abanyarwanda noneho bige nabo umuco wo kumva yuko bashobora kugura produit yaba yimo baba bagura amasede y'abantu bagiye ku ma platforms acuruza umuziki baba bagura uwo muziki kugira ngo nawa muhanzi wabashije gutanga aya mafaranga cyane cyane wenda nk'ubu ngubu turi no muri covid abahanzi badakora ibitaramo abashe kubona andi mafaranga musubiza muri studio abashe kubona andi mafaranga yo ku yo gukora video gutyo yes so ngira ngo mu magambo make byo hari nibindi yendo umuntu ashobora kuvuga ariko mu kiganiro kimwe ntabwo byose twabivugaho ngira ngo ibyo ngibyo nabyo bibashe gukosoka byabari sawa okay urakoze cyane sinzi niba hari cyo mwakwisabira abanyarwanda arakantu yaravuze koze hatsanye butsibuye uriya abanyarwanda dukunda kubona ibyiza tukabya producer ariko ntitugire contribution yo kugira ngo icyo kiza kigihoreho uwo muntu abonye unakimushimire uzi kuhereza umuntu urabona ni ibintu byoroshye nguhaye indirimbo yanjye tubare wenda kusha ushobora no kuba wenda utanakunda gakondo cyangwa se ariko ukabona umuntu ni inshuti yanjye ndayimuhaye aho kugira ngo nanshyigikira ayifungure kuko nimba nayireba haraga faranga gatoya kari bwinjire kuri YouTube akakurya sine agahita kubwira ati warakoze kandi nta nubwo yigeza yikanda nta nubwo yigeza yifungura ntago najya kugushinja kuko ntago ariko benshi birakorwa ntago dushyigikirana dushyire dukunda kubona ibyiza yigo byabaye ariko nta contribution ngiye nshobora kugira avuze kugura CD ninde mu Nyarwanda ubu wafutekereza kugurira CD piraguye kandi none se nutangurira CD nibura ndagaruzayo nari nashoye nungire mbona ndi yo gushora kugira ngo nkuzanire umuntu n'ubu udashaka no kugura iyo CD basijya kuri platform uzuko nahita kubwira ariko se kubera iki njye ahita kubwira ati kubera iki se njye kugura CD nagiye kuri YouTube nka i-downloading nka yigo nkabanyifite niko umva ikibazo uri murambwiye ibintu byabyo kugura CD ntatekereza ko au contraire handi barashyigikirana hakabaho ma campagne yo gushyigikira bagenzi babo rero icyambere dukundane cyo nicyo cyambere ubundi kuko ntago wakunda ibintu byanjye utankunda tubanze dukundane nk'abanyarwanda tureke ibintu byamunyangire hari ikintu yavuze nimba njyewe nangana na Riderman wowe ukundana na Riderman akabona nifotozanyije nawe murahita mugirana ikibazo kubera iki cyo kintu kikunda kubaho cyane mu bahanzi turi iki kintu duce mu kintu cyamunyangire ariko se ubundi mwangana gute nge sinumva ukuntu umuntu yangu wa muri mu ruganda rumwe ni nkuko mwamuri mu ruganda rukora iya reka nkubwire ukaba mutumvikana kandi reka da nge wahubwo umukompira ni umu best partner wanjye uti gute njye mbibwira abantu dukora aka kazi kamwe niba ahantu dukora ibintu bimwe yego ariko umuntu ashobora kuza kamwe nose cyo bitariki niyi urahari nkombye ati oya narafashwe none se nta wundi muntu wandangira ahita nkombye hari umugabo bitaraki aririmba neza te ngaho se mumvugishiriza ahita nza nkabwira lucky bimeze bite naye none se turamubwira ngahe wenda 400 okay rero biragenda gutyo wowe mubwira 500 uri ama komisiyo yanjye ndungutse na urungutse kwangana nitwangana no mu masoko bibaho umuntu akaza ati jewe nta t-shirt mfite urashaka t-shirt imeze gute y'ubururu ukagenda ukajya kwitora hariya ukunguka
umukonkira wawe aba ari umu best partner wawe ubundi niko niko imyumvirije abantu bagomba ku ako se ndajyaho ngaho nangane n'umuntu n'inkwanga ntago ndi bukwi nta kintu nakimwe uri bungabanyirize nta n'ikintu nakimwe uri bunyongerere rero dushyire hamwe turike inzangano ngiyewe nusohora karirimba ahubwo mbe ngiri mbuwa mbere wo kubyishimira ariko ni nyisohora CYUSA ASANGA ntangira kuyibona nabana nibona wayipostinze akumva tubanze tugirana urukundo nk'abanyarwanda nidukundana ibintu byose bizaza nidushyigikirana ibintu byose bizaza ye ayangiye arahe murakoze cyane ah Rider ni nubuhe butumwa aho urubyiruko by'umwihari ku rubyiruko rukunda hip hop bon ubutumwa bwanjye bwa mbere bwaba ari ku gukurikiza ingamba zose ubuyobozi bwashyizeho kugira ngo twirinde covid kuko icya mbere ni ubuzima turanashima cyane yuko izi ngamba zafashwe zigenda zitanga umusaruro aho ubona yuko abantu bandura mu Rwanda bagabanutse cyane ni byiza cyane so ntitwirare ahubwo dukomeze dukurikize zino ngamba kugira ngo covid ive mu nzira twongere dusubire mu buzima busanzwe buri wese ari muzima bizadushimisha kongera gutaramana namwe nyuma y'iyi covid twese tugifite ubuzima dufite ubuzima buzira umuze so mukurikiza izi ngamba ikindi ku bajene ngira ngo mukunda hip hop cyangwa se n'abajene muri rusange muri mu rugo mwirinde ingeso mbi mwirinde mu minsi ishize hari abantu nigeze gusoma bavuga mu karere kamwe abakobwa bageze mu 120 batewe amada muri kino gihe ni ukuvuga ngo abongabo ntibazasubira mu ishuri cyangwa se urumva hari uburyo ubuzima bwabo buhita buhinduka ubwo byo buhita bwangirika so birinde izo ngeso mbi birinde ibiyobyabwenge babigendere kure kugira ngo ejo heza yaba arahumuza ikinyarwanda cyangwa se arahu Rwanda hazabe ari heza cyane kurushaho ejo hazaza hazabe ari heza cyane so muri rusange rero dukomeze dushyigikirane ku bakunda hip hop turabashimira cyane mukomeze mushyigikira umuziki muri rusange niba wabonye indirimbo ya CYUSA uyisangiza abantu niba wabonye indirimbo ya Bulldog uyisangiza abantu niba wabonye indirimbo ya General ngira ngo mu kanya bahoze bayikina uyisangiza abantu muri rusange shyigikira umuziki nyarwanda shyigikira ibikorerwa mu Rwanda nubona CYUSA yakoze ishati ya Made in Rwanda uyimugurire dushyigikirane hagati yacu dushyigikirane nibyo bizatuma igihugu cyacu gitera imbere muri rusange so ndabashimira ko mwadutumiye kandi turashimira RTV Much respect Rider. Mukomeza kudushyigikira muri uru rugamba mukina umuziki wacu mudutumira mubana natwe muri rusange so Imana iba umugisha. Amina. Imana iguhe umugisha CYUSA ukomereza aho ngaho. Imana iguhe umugisha Rider uze konsuriza tantine n'umwana. Ndabikora kabisa. Nzaza kurya ubugari inshallah. Ah kabisa. Ni CYUSA wowe ni ryari? Ni vuba. Wenza kubwira ibyo uzaba wa mbere mu kubimenya ntabwo ari kera cyane yeah urakoze cyane nishimira urugendo rw'abahanzi kubera ko uyu munsi hari byahindutse hari byiza tubona aba ari byiza kugira ngo twese wa mugani nk'uko tumaze kubivuga dushyire hamwe twombe ko twese tugomba gutera imbere hari ikintu kijya kimbabaza ugasanga nk'umuntu akoze ikintu wari uvuze Made in Rwanda umuntu agatangira kwigeranya na brand yindi twebwe nta myaka icumi maze dukora iki kintu utangiye kukigeranya n'abantu bamaze imyaka 60 bakora iki kintu so ibyo bintu tujye tubirekana mu muziki biraharu ugasanga umuntu asohoye indirimbo ngo ariko uyu nguyu yari yambaye impuyu nta muntu ubizi twe turi kureba indirimbo ibyo kugereranya nabyo dukeneye so urakoze cyane City Truck ari Gombe komeza umufashe arakoze umufashe tuzagerageza uko Uwiteka azagenda dushoboza inshallah arakoze cyane reka nongere nibutse abanyarwanda ho gatoya dusubira inyuma ho gatoya muri iwacu Muzika Festival indanyiza nzane performance ya Riderman ari kumwe na City Truck ari Gombe ishimishe buri muntu wese wakunze ibiganiro twagiranye CYUSA wakoze Riderman wakoze ndashimira buri muntu wese twari turi kumwe wakunze ikiganiro cyacu ndagushimira kandi wowe turi kumwe nanone kugeza ku musozo w'ikiganiro cyacu mwibutsa ko muri KFC Rwanda bagufitiye Streetwise 2 ku mafaranga 400 gusa ubona ibipande bibiri by'inkoko ndetse na
ni filiti ubwo niba ukunda chips aho ngaho ba ubuzima bwawe bugenze neza akaba ari umuti kuri wakazi kawe kakagenda neza ushobora gukoresha App Store Play Store ushobora kuyidownloadinga application yabo nta yindi ni KFC Rwanda ubundi bikagenda neza nshimira buri muntu wese turi kumwe aho uri hose rero ndakwifuriza ko nawe akazi kawe kataba na kakatagenda nabi ahubwo amenya ko KFC nk'abantu bacuruza ama fast food ukeneye yose bibijyanye n'inkoko cyangwa se abantu bakunda inkoko nakubwira ko bagufitiye Street Wise 2 n'umuti mu kazi kawe n'umuti kuri wewe ku mafaranga ibihumbi bine reka tugende na performance ya Riderman and then we'll be back shortly. Inyuguti yara, inyuguti garagara kabiri mubararara. Ra, inyuguti yara, abana b'imuhanda ntibagiraho bararara. Ra, inyuguti yara, itangira amazina y'abantu batirara. Ra, inyuguti yara, reka mubwire ibitendo by'inyuguti yara. Bigusaba ndangu nyereke y'ukuri real. Ra niyo nyuguti itangira revoluveri. Ra nka ni cross, ha rose force, ha rose bet. Ra ya respect, ntukagenda vusha uvet. Ra ya rihana, romewe cyangwa se rampo. Ra nka Riderman urapa bakabuturampo. Ra nka revolution yakunzwe na Che Guevara. Harari shyamba rwanirira impindura amatwara. Ra ya ruswa yinjiriye cyane ra ya radio. Rap ni igikinwa kuyisenya niyo mission. Ra ya Ronaldo gusa jyewe nkunda Messi. Ukindi ziwe fresh adashyize mu bwiyemezi. Ra ya rumba vumu rwa mukuru w'abashapu iwabo wa ruhago n'abacakazi barapu ra nka rwatubyaye rwaritashe na rwema ra nka rwasaba izi nka rwanda rwuje ubwema ra bigusaba ra yeah ra inyuguti yara inyuguti garagara kabiri mu bararara ra inyuguti yara abana b'imuhanda ntibagiraho bararara ra inyuguti yara itangira amazina y'abantu batirara ra inyuguti yara reka mubwire ibitendo by'inyuguti yara ra muri rusake ntibarizwa mu mbwa zimoka zitaryana zimarira amenyo mu nda ra muri ruhuka ra yaryama simeruka ra yararituma turara imihanda twiruka ra yara yarituma imifuka imba vide kubw'ibyo amaso ahora kuri reba ntukubitwe ra yarusa kungo n'igituma badufungira sho zimwe zikarangira zitaranatangira amafoto turya ari mora ya resolution flow dukubita ziri mora ya revolution ra yarege yatumye duhinduka barasta nesta yatubwiriza dusaba kutira Ra muri paradiso Niba nizwi kuzimu Babiloni burara Rasa n'umusirimu Ra mu myidagaduro harimo ra ya rhythm Imirongo twandika irimo ra ya reason Ra Bidusaba Yeah Ra Ra Inyuguti ya ra Inyuguti garagara kabiri mu bararara Ra Inyuguti ya ra Abana b'imuhanda ntibagiraho bararara Ra Inyuguti ya ra Itangira amazina y'abantu batira ra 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 inyuguti ya ra reka mubwire ibitendo by'inyuguti ya ra Ni RTV ni Pastor Sauli wose ndakwifuriza ko umunsi wakomeza kugenda neza ibyirimo byose bigenda neza turi hano kubera wowe ni nawe mpamvu ibyo tuba twateguye byose tubitegura buri muntu wese ukurikiye RTV aho uri hose ushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga ni Instagram @RBA_Rwanda ushobora kudukurikira kuri Twitter ni gukoresha Twitter ni @Rwanda @RBA Rwanda ushobora kudukurikira ndetse no kuri Facebook